inshuti bakundwa bagiye kuramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu. Ngarutse ngira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana, dusukure ibyigwa byacu twatangiye kugira ngo turebe aho twagereje mu bihe bishize byerekeranye n'ubutumwa bw'amarayika batatu. Turacyari ku butumwa bw'amarayika wa mbere, turacyari kureba ukuntu umugaragu w'Imana Imana yamuhagurukije ndetse ikamwezereza umurimo, ikamufasha ikamukomeza kugira ngo ashobore kurangiza inshingano ahamagarwa. Mbese twavuga ko hari uburyo Imana ari kumutegura kugira ngo agere ku rugero rukwiriye rwo kugira ngo ashobore gukora umurimo Imana ari kumuhamagarira. Namwe rero aho muri mu nkondo zitandukanye nigira ko ibintu twitekerezo twumva ko ari natwe aribwo buryo tugomba gukora. Rero mu kanya tugiye kureba ukuntu noneho Imana nayo yerekanye ko uwo murimo Mirera ari gukora koko ari umurimo Imana yamuhamagariye kugira ngo n'abagomba kubwirwa ubutumwa nabo ubwabo bumve ko ari ubutumwa mvajuru koko. Mbere ko turatangira kureba uko Imana yakomeje umurimo, ndagira ngo mbahamagarire gufata akanya ko kujya imbere y'Imana tugasenga, tugasaba ko abamarayika bagumya kutuyobora ndetse namwe mu mpande zitandukanye hirya hino, mukarushaho kugumya gusabira kugira ngo iki kigo cyangwa se amagambo meza Imana iduha atugirire akamaro mu byo twiga, kugira ngo ubutumwa tubugire ubwacu maze natwe tubirusheho kwitegura kuzakora inshingano Imana iduhamagara mu bindi. Aho rero mureke dufata akanya twiki imbere y'intebe y'imbabazi, imbere y'abamarayika b'Imana natwe badufashe muri uyu murimo. Uhimbazwe data mwami wacu utuye ahirengeho mu ijuru, turagushima kubw'uburinzi n'impuhwe utugirira, turagushima kubw'akanya nk'aka utugenera kugira ngo tuze imbere y'intebe y'ubwiza bwawe, tuze kwezwa kandi tuze guhazwa. Ndakwinginga data kugira ngo mu kanya nk'aka ngaka utugenderere, utube hafi ubwo tugiye kuganira mwami na bene data aho batandukaniye mu mpande z'iyi si. Uwo twese mwami wowe urebera hose icyarimwe, utugenderere kandi utugaburire ibikwiriye. Ndakwishyira imbere mwami, ndakusaba kugira ngo ntiyisene kugira icyo nakwivugira kiva mu bwenge bwanjye, ahubwo byose mwami biva iwawe. Unyeze kandi ijambo ryawe naryo rigira umumaro mu mitima y'abazaryakira, hari abaryakira uyu munsi cyangwa abazaryakira mu bihe imbere. Ibyo byose mwami tuzi ko ari wowe ubyikorera kandi wowe ubishyira kuri gahunda. Ibyo byose mwami turagusaba kugira ngo bibe mu bushake bwawe kandi utwezereze umurimo. Ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo tugusaba tukwinginga, amen. Inshuti bakundwa rero, ubwo ndagira ngo dutangire ikigwa cyacu. Aho twari tugeze, nk'uko mwanya nari kubabwira, ndagira ngo mbibutse ko ubutumwa bw'amarayika batatu tubona bwaje mu gihe cya nyuma. Icyo gihe cya nyuma Imana ikaba itegura itorero ryayo cyangwa itegurira ubwoko bwayo kugira ngo bwitegure kwakira Kristo agarutse.
ndetse nabo bagire ishyaka ryo gutegurira abandi, batanga umuburo uheruka, umuburo wa nyuma, kugira ngo batazatungurwa mu rukundo rwayo. Rero Imana ishima ko itugezaho umucyo, y'amagambo tubona muri Amose igice cya 3 umurongo waho wa 7 avuga ngo nta kintu Imana ikora itabanje kuburira abagaragu bayo, iraburira kugira ngo nabo bashobore kuburira abandi. Iyo nshingano rero yonyine none uramugaragu w'Imana Mirere nawe yararimo, kugira ngo Imana ari kumwe yigizereza umurimo, kuko twabibonye. Mbese yagize igihe cyo gukunda ijambo ry'Imana, agira umwanya wo kuryiga. Uwo mugaragu w'Imana mbere wari utaremeraga ibya Bibiliya, atemera ko rwose ari ijambo ry'Imana, ariko dore ko Imana yari igeze igihe cyo kugira ngo imwihishurire, niba tuvuga ko yoherezaga abamarayika kugira ngo bamwegere bamwigishe. Mu byo twabonye ni uko nk'uko Imana itanga umucyo, nongera mbisubiremo kugira ngo turusheho kugendana n'abahera itangira ikigo ahangaha, ni uko tugomba kubona ko iyo Imana itanze umucyo, hari uburyo uwo mucyo ugenda wakirwa. Icya mbere ni uko none ubanza kwakirwa na wa wundi Imana yahagurukije kugira ngo akore umurimo. Kugira ngo nawe wakire, hari intambwe n'ubundi agomba gutera. Izo ntambwe nizo zindi dushobora kuba twabona none mu rwa kabiri rwa Petero, ku gice cya mbere, nuko ngo bakorera ku murongo wa 5, aho batwereka intambwe z'ukuntu dukura. Ibi Pawulo Petero yabitanze mu buryo bw'ishusho, batwereka uburyo bw'urwego, ibyo twita urwego rwa Petero. Ayo magambo muzasome muzasanga ko ngo ni intambwe tugenda dutera twigira imbere, niko gukura kwacu. Uko gukura kwacu tukagera ku rugero, tukongera twanabihuza n'ari amagambo ari mu rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 3 umurongo wa 16 tuzura kubyanditswe bigera byose byahometswe n'Imana, bikagira umumaro kutwigisha, wo kutwemeza, bikadana gukiranuka, kugira ngo noneho umuntu w'Imana abakitse. Ni muri ibyo urwo buryo nanone umugaragu w'Imana yari yihagurukije Mirere, kugira ngo ashobore kugera ku rugero, nayo yagombaga kunyura muri izo ntambwe. Izo mpamvu kugeza uburyo twabonye ko yize ijambo ry'Imana, noneho muri iryo jambo ry'Imana aza kugera ku ntambwe ya kabiri none yo kubonamo umucyo. Uwo mucyo none akaba Imana ari kumuhamagara kugira ngo agire ate, azawutangarize abandi umuburo agomba gutanga. Ubu nuko twavuga ko ngo muri kwa kwiga ijambo ry'Imana yarushagaho kugenda ajijuka kandi agera ku rugero rukwiriye. Ariko twabonye ko twabibonyeho ko ngo hari igihe cyageze ko noneho nawe akimara kubona uwo mucyo ari kubona, twabonye ko ngo yagiye babonye umwaka abaza kugira umwaka w'1818 amaze imyaka 2 byiga. Ariko ngo akimara kubona uwo mucyo, nabwo yarabanje kugira gushidikanya, aravuga ati ariko si ibintu koko byaba bibaye atari ukuri. Afata n'imyaka 5 yose yongera gusubiramo, kugira ngo noneho koko agire ugushikama mu ijambo ry'Imana, kugira ngo ibyo yizeye aba ashobora kuba yabihamiriza n'undi wese. Nanone ibyo tukabazusanga bihura n'amagambo nanone mu rwa mbere rwa Petero ku gice cyawo cya 3 umurongo wa 16 tubwira ko ngo buri muntu wese agomba kuba yiteguye gusubiza umuntu wese umubajije impamvu y'ibyo yiringiye. Urumva ko iyo ntambwe nayo yari ngombwa. Afata iyo myaka 5 ari kongera gusubiramo. Ariko nyuma yaho none ngo ikindi cyakurikiyeho, yagize ikibazo noneho cyo kumva ko ahamagariwe inshingano ko karabona ko agomba kwikora. Ariko nakibaza nzabikora nte, agira ikintu cyo gushidikanya. Ariko Imana no ngo ite yamuhaye ibimenyetso byo kumukomeza, byo kumwereka ko uwo murimo atari uwe, ahubwo ko Imana nayo iri kumwe nawe. Nibwo yamweretse ko imwereka agitangira gukora umurimo ubwo wa mbere mu mwaka w'1831, nuko ngo nawe yagiye kwigisha, agiye kubona ko kabona hari abantu koko bari kuza ndetse bari kwihana, bari kwemera ubutumwa bwe.
tubwira ko muri amateraniro aho yateraniye ya bwa mbere abantu ngo imiryango 11 yose yari iharanye, hasigara abantu 2 gusa nyine batiharanye. Urumva ko ibyo nabyo byari iburyo cyari kibimenyetso kimwereka ko umwuka w'Imana koko uri muri amateraniro, ko umwuka w'Imana uri gukora umurimo. Mwibuke ko n'intumwa nanone mu gihe cyaho za mbere nabo uko zagendaga zikora umurimo ngo abantu barushaga kugira no baza begera bakira agakiza, bakarushaho gukira, bagashaka ko bakemera ko ubutumwa nabyo byabaga ari ikintu cyo kimuhe imbaraga. Ariko ikindi kintu gikomeye cyane nuko nanone ubwo ngo yarahawe ubutumwa, yarahawe uburenganzira nako bwo gutangira kwigisha mu yandi madini yari ariho icyo gihe y'abaprotestante, cyane cyane mu itorero ry'ababatista. Muri mwaka w'1833 bamuha uburenganzira bwo gutangira kwigisha koko noneho n'abashobora guteranya amateraniro. Ikintu Imana nawe yakoze, noneho yatanze ikindi kimenyetso nanone cyuko ngo inyenyeri zaraguye, ni meteorite. Izo nyenyeri zaguye ubwo bwari ubuhanuzi nanone bwari buri gusohora. Kristo yaravuze muri Matayo 27:29 ngo inyenyeri zizagwa. Mwibuke noneho bya bimenyetso twabonye bya mbere, bya bindi byatwerekaga nanone ko igihe cyanyuma kigeze, nanone bwabaga ari ubuhanuzi Imana yari yaragiye itanga, bwabaga buri kugenda busohora. Twabonye ibyo by'igishyitsi cyahinze mu 1855, igishyitsi Lisbon muri Portugal. Twabonye yuko nanone izuba ryijimye n'ukwezi kukijima mu 1780, ntakanibuka neza umwaka. Reka ndebe neza ko iyo shusho tuyibona. Reka ndebe gatoya bibereke ntabwo tubirebeho gatoya, nuko ibyo bimenyetso byose byari ibyo kugira ngo nanone bimwereke, bimukomeze, bibakomeze bereke ko igihe koko kuko Imana yari yabiteguye ko gahunda yayo iri kugera kubaho. Twibukiranyije neza, reka ndebe iyo image nibahe. Ikawa mbere, reka ndebe noneho. Ariko ubwo tukiri aho ngaho tubone ko ibyo bimenyetso nubwo byatambukaga bwose, gatoya marika mbere. Nuko icyo gihe nuba byose tableau bibukiye neza nuko muri icyo gihe twabonye ko ngo mu mwaka w'1755 nibwo habaye kwaguhira ko yishyitsi cyabaye Lisbon, bikaba byari gusora ubuhanuzi bwa muri Luka igice cya 21:25. Ndetse tukabona nuko none nyuma yaho mu 1880 ku itariki ya 19 z'ukwa gatanu habayeho ukwijima ku izuba no ku kwezi. Bikaba byarugusora nuko ubuhanuzi bwo muri Mariko igice cya 13:24. Ibyo bikaba byari ibimenyetso byari kugenda byagomba kuba byarahuguye abantu, bikabereka ko igihe koko cyanyuma kigeze. Ariko n'ubwo icyo gihe bose batahise babibona, ariko ubu noneho nyuma y'icyo gihe noneho n'abandi bose turi kugera turi ubu ngubu bihita biduhamiriza neza, bikatwereka ko kiriya gihe cyanyuma ahubwo cyari kigeze, uriya mwaka w'1898. None ikindi ikimenyetso nari mbabwiye nuko inyenyeri ngo zaraguye, bikaba byari guhosora k'ubuhanuzi bwa Matayo 24:24-29, ubwo Kristo yabwiraga ko ibyo nyenyeri nabo zizagwa. Izo nyenyeri ngo nizo zaguye mu 1833 ku itariki ya 13 z'ukwa 11. Muri icyo gihe Miller nawe yari amaze guhabwa iki
uburenganzira bwo gutangira kwigisha abandi bantu, none kubasobanurira ko atangira abahawe uburenganzira bwo gutangira kwigisha. Murumva ko nk'ibyo ni ibimenyetso yari ahawe byaje kugomba kumufasha gusobanukirwa no gukora umurimo we. Noneho turebe aho icyo twari turi kurebera aho twebwe bwacu, noneho ni ukuvuga ngo muri ibyo bimenyetso yahawe, muri ibyo bimenyetso yahawe muri ibyo bimenyetso byo kumukomeza, twabonye ko hari ko mu mwaka w'igihumbi 1833 nyuma y'imyaka 2 Miller yatangiye kwigisha mu ruhame ibihamya byerekana ko Kristo ari hafi kugaruka, ndetse n'ibimenyetso biheruka mu byagaragaye byari byaravuzwe n'umukiza ko bizerekana kugaruka kwe. Yesu yaravuze ati inyenyeri zizagwa ziva mu ijuru, na Yohana ubwo yerekwaga ari mu nzozi yavugiye mu byahishuwe ibimenyetso bigomba kubanziriza umunsi w'Imana, ati inyenyeri zo ku ijuru zigwa hasi nk'uko umutini iyo unyeganyejwe n'umuyaga mwinshi wararika imbuto zawo zidahishije. Ubwo buhanuzi bwaje gusohora mu buryo butangaje ubwo inyenyeri nyinshi zagwaga ku itariki ya 13 z'ukwa 11 mu 1833. Ibyo byabaye ukwigaragaza ko inyenyeri zagwaga kutari kwarigeze kubaho, nubyo izo nyenyeri zari twitare meteorite. Ibyo ngibyo urumva ko bibaye ni ikimenyetso, noneho n'abandi bose bari kwigishwa, muri babandi bari kwihana, bari babonye koko cya kintu gikomeye. Nibyo nabwo gushize ko dutekereze niba nk'uburo umuntu ari mu materaniro mu mugoroba, noneho bugacya mu gitondo aho kabura za nyenyeri ziraguye, uwo ngo wari wemaze kwemera ubutumwa, cyangwa se ni wari washidikanyije none akabona ko bya bintu bimarira kubyari kubigisha, igihe kiri mu ntekerezo ze, igihe kiri kubyibazaho, maze bugacya kajya kubona akabona izo nyenyeri ziraguye. Ndetse akabona kandi aramuhamiriza bati reba nabindi bimenyetso byabanje mbere, reba n'ibindi biri gukurikirana. Urumva ko ibi cyari ikintu none kishobora kuba igihamya gishobora gutuma abantu bashikama bakumva ko ijambo ry'Imana koko ni ukuri ntabwo ribeshya. Ibyo ngibyo none byagomba gutuma Miller ko akunda yigisha ababwira ati umwaka w'igihumbi 1843 mu myaka iri imbere, ubwo urumva yatangiye kwigisha mu myaka y'igihumbi 1833 31 rako, ubwo muri iyo myaka y'igihumbi 1833 bagavuga ati dusigara imyaka itarenga 10 kugira ngo noneho Kristo abagarutse isi yezwe. Gaha murebe ko namwe ibyo bintu byari bifite kuba byabatera ubwoba. Noneho n'ibyo byose bibaye, ibyo murumva ko byari ibintu byagombaga gutuma abo bantu bashikama bakavuga ati koko bya bintu koko birakomeye, dore by'ibintu biri kuba. Kandi Miller rero ari kutubwira ati igihe cy'ejo cya vuba ahangaha mu myaka itagera ku 10 Kristo azabagarutse. Urumva ko intekerezo z'abantu muri icyo gihe cyose zari zimaze gufata ahantu zerekezwa, ndetse buri muntu wese, nibyo twabonye yuko ngo abari bafite utubari baradufunze, ahubwo gusa mu masaha yo ku manywa ya saa sita bakajya baterana. Urumva ko hari habaye ikintu cyo gikomeye cyo cyatuma abantu bajijuka. Ibyo murabona ko dukurikije uko amatariki ari kugenda mu mwaka w'igihumbi 1833. Noneho ikindi cyari giye gukurikiraho ni cya kindi cyo kuvuga ngo ubutumwa noneho bugiye kugira bute, bugiye kubona ikimenyetso mvajuru, kandi tuvuga ngo ubutumwa bw'amarayika wa mbere bugiye guhabwa imbaraga. Ibi byabaye ku itariki ya 11 z'ukwa 8 mu 1840. Ibyo tugiye kubireba mu mwanya. Icyo kimenyetso mvajuru, ubwo ni ukuvuga ngo noneho bwa butumwa Miller ari gutanga, nubwo hari kubibwira abantu bari aho ngaho mu mujyi aho ngaho, hato hari yenda n'inguru ikaba iri kugenda igera hafi aho ngaho, ariko noneho n'isi yose igiye guhabwa umuburo, isi yose igiye gukanguka,
igiye gukanguka kugira ngo yumve ubutumwa bubwirwa, umuburo wanyu utangwa ari wo. Nibyo tugiye kureba, ibyo kuvuga ngo bwa butumwa bwa mirere koko bugiye guhabwa imbaraga. Icyo ni ikindi tuvuga ngo ni ikindi kimenyetso Imana igiye gutanga, ikindi kimenyetso Imana igiye kwerekana kugira ngo amahanga yose nayo ashishikarire cyangwa se akangukire kumva ubwo butumwa. Nibyo twavuga reveil, kugira ngo haboneke na reforme, abantu bakanguke noneho bakire n'umucyo w'ubugorozi, bemerewe guhinduka. Reka turebe rero icyo kimenyetso kindi, uburyo Imana, icyo kimenyetso mvajuru Imana yari itanze cyagombaga gutuma ubwo butumwa, ikimenyetso mvajuru, icyo kimenyetso mvajuru kigiye kuba ku batuye isi. None kikaba cya kintu tuvuga ngo ubutumwa bwa marayika wa mbere bugiye kugira bugiye guhabwa ingufu, bugiye kurushaho guhabwa ingufu. Ni ukuvuga ngo twamaze kubona ko uwa mugaragu w'Imana yamaze guhabwa, yahawe gushikama, mbese nta ukwizera ko kuko ntabwo gushidikanya na gato, ntabwo kunyeganyega na gatoya, ahubwo agize ate arahamatanya n'ibyanditswe, kuko twabonye amagambo ntabwo nabwiraga mushaka kwisomera na bwanyu mu rwambere rwa Petero igice cya 3:13-16 nako vuga ngo umuntu wese yagombye ko yiteguye gusubiza umuntu wese umubajije ibyo yizeye, ishingiro ry'ibyo yizeye. Rero uwo ngo yari amaze kubona, amaze kuba umugabo ko ugomba guhagararira ukuri. No kuvuga ngo umurimo wo kwezwa we wari umaze kuzura koko, ariho noneho igihe isigaye no kuvuga ngo abandi bantu bari kugenda bakira ubutumwa, bari kuza bamwegera kugira ngo noneho babe iryo torero cyangwa se ubwo bwoko abo bagiye kuzahagararira ukuri imbere y'ibinyoma biri kuri iyi si, cyangwa se imbere bagiye kuzatwara umucyo wo kugira ngo weyure umwijima w'ibinyoma biri kuri isi, kugira ngo noneho ugarure abantu mu nzira, kuyobora intekerezo zayo ku Mana, kuvuga ko kwerekeza intekerezo zayo ku gihe cy'imbabazi kirangiye kurangira. Baze bityo abantu bihane noneho bezwe na Kristo, berezwe kuzakora uko berezwe gusanganira umwami wabo. Ubutumwa rero bwa marayika batatu, ubutumwa marayika wa mbere, icyo kimenyetso mvajuru nicyo kimenyetso turibona kije. Icyo kimenyetso kigomba gutera ivugurura, abantu bagahinduka, bya bindi Petero nawe yaburaga ati igihe cya nyuma, igihe cya kera nyine kiratambutse, ariko noneho ni mwere imbuto zikwiriye abihariye. Bwa butumwa nanone bumeze bute? Bwa butumwa nanone Yohana nawe yabaga ari kubwira abantu ati ni mwere imbuto zikwiriye abihariye, nimuve mureke ikibi, nimwitandukanye n'ikibi, ahubwo muze mu mucyo, mugende mu ijambo ry'Imana, maze hasigaye mushobore kwakira agakiza, kandi mushobore kugira kugira ngo mugende mugezeho kwezwa, mushobore kugera ku rugero rukwiriye. Za ntambwe 3 twibuke, umuntu kwihana, nyuma yakagira ate akakira ubukiranuka kwa Kristo. Ikindi kimenyetso rero gihamiriza ab'isi umucyo mushya, nuko mu mwaka w'1840 hongeye kubaho ukundi gusohora kw'ibyahanuwe kwitaweho na benshi. Mu myaka 2 imbere, uwitwaga Josiah Rich, wari umwe mu babwirizabutumwa b'ingenzi babwirizaga ibyo kugaruka kwa Kristo, yanditse ibyo yasobanuraga ku gice cya 9 cy'ibyahishuwe, yerekeza ku kuvaho k'ubwami bwa Ottoman. Hakurikijwe uko yabaraga, ubwo bwami bwagombaga gukurwaho mu kwezi kwa Kanama mu mwaka w'1840 nyuma ya Kristo. Kandi noneho mu minsi mike cyane ibanziriza gusohora k'ubwo buhanuzi bwe,
yanditse ati kuva mu mugabane wa mbere w'iki gihe ari wo ugizwe n'imyaka 150 warasohoye rwose mbere y'uko Diakozes yima ingoma abiherewe uburenganzira n'abanyaturukiya, kandi no kuba imyaka 391 n'iminsi 15 yaratangiye ku iherezo ry'umugabane wa mbere w'iki gihe, bityo kizarangira ku itariki ya 11 Kanama mu 1840, ubwo ubutware bwa Otomani i Constantinople bwitezwe ko bubasha gukurwaho, kandi binizera ko ariko bizaba. Ibi bintu tusomye aha ngaha habonetse ubuhanuzi. Twibuke neza ko Daniyeli nebyo ari kwigisha ibintu bijyanye n'ubuhanuzi. Twabonye ko izero Daniyeli n'ibyahishuwe, noneho hari ihame yari yatanze ry'uko ryatumaga ashobora kubara imibare ye akababwira ati dore n'igihe uko bimeze. Twabonye ko hari ihame yagenderagaho ryo kuvuga ngo umunsi uhwanye n'umwaka. Ayo ni amagambo aboneka mu kubara igice cyaho cya 14 umurongo wa 34. Ayo icyo gihamya kandi nanone twongera kukibona mu gice cya 4 cy'igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli ku murongo waho wa 6. Kubara igice cya 14 umurongo wa 34 na Ezekiyeli igice cyaho cya 4 umurongo wa 6. Ibyo bintu bitwereka ko ngo umunsi uhwanye n'umwaka. Iryo hame niryo nanone uyu Josiah Rich, uwo mubwiriza butumwa wakora umaze kusobanukirwa n'ubu wari kugenda ari kumva ko ubutumwa bwa Mirari aribwo nawe ari gufatanya nawe mu kubwiga no kubutangaza. Nawe noneho yiga ibyahishuwe igice cya 19 umurongo wa 15. Muri iki gice cya 9 cy'ibyahishuwe umurongo wa 15 niho yabonye yuko buriya bwami bwa Otomani, ingoma y'Abaotoma, iyo ngoma yabo ngo izahirima mu mwaka w'1840 mu kwezi kwa 8. Ndetse noneho nyuma yaho agumya kugenda yiga neza, noneho agera bwo noneho atanga itariki nyayo, aravuga ngo ku itariki ya 11 z'ukwa 8 mu 1840 iyo ngoma izaba. Aha ni murebe iyo ngibye kubivuga gutyo, iyo ngoma y'Abaottomani ku isi hose irazwi. None ukumva mwitekereze nk'aho ari ikinyamakuru kibyanditse, cyangwa se akagira wenda kuri televiziyo cyangwa kuri radio hakagira umuntu utangaza ibyo bintu, bamwe bavuga turi umusazi, none ukarushaho kumenya kubivuga, havuga ati yenda si ibyo bintu uko bizabaho. Ariko none icyo gihe ibyo bibaye, kugira ngo dutekereze ubuhanuzi nicyo bumara, nuko ibyo buhanuzi bwatangaje iyo bibaye bigira bite, bituma abantu barushaho ngo kwizera, bakizera ko bati koko bya bintu byatanzwe byavuzwe n'ukuri koko. Ngibi rero byari bigiye ko nuko kuri ya tariki y'ukwezi ya 11 z'ukwezi kwa 8 mu 1840 nkuko Josiah Rich yaramaze kubivuga, cyari ikibazo cyo kugira ngo bategereze bari bakubwira niyo bizaba. Nibiramuka bibaye, nibuka ko rikwago ko cyari kimenyetso kigiye kureba amahanga yose, isi yose, kigiye kubabwira bati bya bintu bakomereye nawe abarayigisha ni ukuri. Reka turebe ku byakurikiyeho ko byagenze. Guhanguka k'ubwami bw'Abaottomani icyo gihe cyavuzwe kigeze binyuze ku bagihagarariye mu mahanga
igihugu cya Turukiya cyemeza kurindwa n'ibihugu byunze ubumwe byo mu Burayi, maze muri ubwo buryo kiba cyishyize aho kigomba kugengwa n'ibihugu byemera ubukristo. Igihugu cya Turukiya murabona ntabwo ari byo cyari kiri, niba abandi bari bagengwa n'imyizere ya kisilamu, ariko noneho igihe cyabo kuko ingoma yari igiye kugwa, noneho byari bibaye ngombwa ko noneho bitabaza ibyo bihugu by'i Burayi by'abakristo, bikaba ari byo noneho ari byo bishingikirizaho, kikaba kikize mu buryo aho kikaba kigize mu maboko cyangwa se kikaba kigiye kugengwa n'ibihugu byemera ubukristo. Icyo gikorwa cyasohoje ibyari byaravuzwe. Ibyo bimaze kumenyekana, abantu benshi cyane bemeye ko amahame y'ubusobanuro bw'ubuhanuzi bwa Mileri n'abo bafatanyije yari ukuri rwose, maze itsinda ry'abavuga ibyo kugaruka kwa Kristo bigira imbaraga itangaje. Abantu bize b'abahanga ndetse n'abanyacyubahiro bo mu myanya yo hejuru bifatanije na Mileri, byaba mu kubwiriza no kwamamaza ibitekerezo bye, bityo bituma kuva mu mwaka w'1840 kugeza mu mwaka w'1844 umurimo waguka ugera henshi mu buryo bwihuse. Mwabona amagambo muzabisoma muri Intambara Ikomeye kuri paji ya 342 no 43. Iyo kigo ubundi busobanuro bwimbitse mwabonamo aho ngaho. Ngaho nimurebe rero ukuntu Imana kuko yiyobora umurimo wayo, ukuntu Imana ishaka ko abantu bashobora kugera ku rugero. Urabona none ingoma y'Abaotomani igihe cyo kurimbuka gizite kirabaye, iyo ngoma irahanguka. Amahanga yose yatubonye ko ngo abantu bize b'abahanga ndetse n'abanyacyubahiro bo mu myanya yo hejuru bifatanije na Mileri, byaba mu kubwiriza no kwamamaza ibitekerezo bye, bityo bituma kuva mu mwaka w'1840 kugeza mu 1844 umurimo wago kugera henshi mu buryo bwihuse. Ikindi tubona ahangaha nuko aba bantu bari muri ubu buryo, abari bafite gushidikanya bw'ababuhanuzi bwa Daniyeli, nanone bwo twabonye mu gice cya 8:14 by'imyaka 2300, aho Mileri nawe mu kubyiga kandi imibare yakoreshaga yaragendaga kuri iriya hame ryo kuvuga ngo umunsi umwe wanyu n'umwaka. Noneho dore noneho n'ababishidikanya ngaho muri icyo gihe cyose, iki gihe noneho kirageze. Bigenze bite? Josiah Rich nawe asobanuye ibyahishuwe igice cya 15, none ashyiraho niyo tariki y'igihe ingoma y'Abaotomani igomba guhanguka. Koko biba gutyo kandi akoresheje iryahame. Ni ukuvuga ngo ubutumwa bwa marayika wa mbere, bwa bundi butumwa bwa Mileri yari yatanze, bwari buhawe ingufu. Nibyo batwereka ko noneho amahanga yose ku isi hose bahise bumva ko bya bintu Mileri ko bari kwigisha ari ukuri. Ngiki icyo bavuga ibyo guha ingufu ubutumwa bwa marayika wa gatatu. Ibyo bintu twakwibaza tuti, ibyo bintu yabisobanuye ate? Iyo dusomye kuri icyo gice cya 9 umurongo wa 15 baratubwira ngo, ariko twari rero ku ibyahishuwe igice cya 10, ibyahishuwe igice cya 10 igice cya 9 ko dore ku murongo wa 12 hari dore ko batubwira kugira ngo twumve neza, kugira ngo duhereho none natwe tugiye dushobora gusobanukirwa n'iyo mibare kuko ndagira ngo dufata akanya gato natwe tugire imibare dukora gatoya turebe icyo bitubwira. Aha ngaha kuri iki gice cyaho cya 9 batubwira ibyerekeranye n'impanda. Iyi ari impanda ya 5, ariyo shyano rya mbere. Ishyano rya mbere cyangwa se ibyo twita ngo premier malheur. Iryo shyano rya mbere
ahangaha tuzabonamo ishyano rya mbere, ishyano rya kabiri n'ishyano rya gatatu, ariko ntabwo tuza tubireba none ahangaha, gusa ahangaha tugiye kureba icyo batubwira ngo reka dusimbukire kuri umurongo wa 12. Baratubwira ngo ishyano rya mbere rirashize, dore ayandi mahano abiri ari bukurikiyeho. Tukaba tumaze kubona ko ubu impanda ya gatanu ni impanda ya gatandatu cyangwa se ishyano rya kabiri. Marayika wa gatandatu avuza impanda, numva ijwi riva ku mahembe ane y'igicaniro cy'izahabu kiri imbere y'Imana, ribwira marayika wa gatandatu ufite impanda riti, bohora abamarayika bane baboheye ku ruzi runini Ufurati. Nuko abo bamarayika bane bari biteguriwe iyo saha n'uwo munsi n'uko kwezi n'uwo mwaka. N'uwo mwaka. Imyangane gatoya. Noneho tubonye ko kuri umurongo wa 15 ni kuko nibyo nabwiye ko uyu Josiah Rich icyo yize cyangwa ubuhanuzi yakoze nuko yarebye kuri umurongo w'Ibyahishuriwe 10 igice cya 9 umurongo wa 15 batubwira ngo nuko abamarayika bane bari biteguriwe iyo saha. Tubonye ahangaha isaha n'uwo munsi, ubwo mufate agakara mwandike. Tubonye isaha, umunsi, ukwezi n'uko kwezi n'uwo mwaka. Babohorerwa kugira ngo bice 1/3 cy'abantu. Murabona ko ibintu by'ubuhanuzi koko biba bigoye ko kugira ngo nabisobanukirwe. Ahangaha turi kubona tubonye isaha, umunsi, ukwezi n'umwaka. Ibyo bintu bitatu busabye nibyo ibyo babwiye: isaha, umunsi, ukwezi n'umwaka. Ibyo ngibyo nibyo Josiah Rich yaragiye kwigaho, yarangiza agahita abwira abantu ati ubwami bw'Abotomani buzarimbuka muri uyu mwaka w'1840 mu kwezi kwa munani, ndetse noneho akavuga ngo ku itariki ya 11, kandi koko ubwo buhanuzi bugasohora. Ntabwo ahangaha ngira ngo tubitinda wenda tujya kure kwiga neza uburyo izi mpanda arizo tugiye kureba. Gusa ndagira ngo mbereke iyo mibare ya uko ibintu yayibaze kugira ngo bitubijya bigereho. Dore uko ibintu yabijya bigenze. Tumaze kugenda kuri rya hame ry'uko umwaka, mufate ndagakarabu namwe mujye mwandika murebe, umwaka uhwanye n'iminsi ngahe? 360. Ukwezi guhwanye n'iminsi ngahe? Ko ni iminsi 30. Umunsi ubwo turokera umunsi wawe, turokera umunsi. None isaha ihwanye isaha yo ni 1/24 cy'umunsi, uko mu munsi bifite amasaha 24. Ukurikije imibare twibuke ko yamagaba aratubwira ngo bari biteguye. Twongera dusubiremo ngo nuko abo bamarayika bane bari biteguriye iyo saha, isaha 1/24 cy'umunsi,
n'uwo munsi wo twafashe ko tuhame durekera ko wa munsi umwe nyine noneho twongera dufata ukwezi gufite iminsi 30 n'umwaka ufite iminsi 360 tugiye gukora mbere yacu duteranye noneho nidufata iminsi 360 tukongeraho iminsi 90 biraba iminsi 390 noneho turongeraho wa munsi umwe turabona iminsi 391 noneho twongeraho n'amasaha kimwe cy'isaha twongeraho isaha ariyo kimwe cya 24 cy'umunsi no kuvuga ngo ibyo tubonye dufite imyaka dufite iminsi 391 n'isaha imwe twabonye ko ari kimwe cya 24 cy'umunsi none tugiye kugenda kuri rya hame ryo kutubwira ngo tugiye kureba imyaka ihwanye n'ibyo bintu turagenda kuri rya hame ritubwira ko umunsi uhwanye n'umwaka nkuko twabonye mu kubara igice cya 14:34 cyangwa se muri Ezekiyeli igice cya 6:6 nitubara ibyo ngibyo icyo tuzakora n'iki turabona yuko iyo iminsi 391 irabihuye n'imyaka 391 kugiye tugera kuri rya hame naho kimwe cya 24 cy'umunsi ubwo no kuvuga ngo ni kimwe cya 24 cy'umwaka turasanga gihuye n'iminsi 15 no kuvuga ngo urafata 360 umwaka wanye n'iminsi 360 iyo minsi 360 igabanye 24 urabona iminsi 15 no kuvuga ngo icyo tubonye muri birebe yaramaye uriya Joseph Charaka yaramaze kubara yarabonye ko ibire byahejwe 10 na ibyahejwe igice cya 15 harimo iriya myaka 391 n'iminsi 15 ibi ngibi nibyo yagiye gukorerwa yaragiye kujyana muri urwo ruhererekane ari kwiga noneho akazamufasha kubona ya tariki nk'uko none kuri bya bya Mirere nawe yabaga afatira minsi 2300 iriya minsi 330 agasanga uhanye n'imyaka 2300 noneho akamenya igihe yatangiriye ibonye igihe yatangiriye noneho bitabikorohera we tumenya naho iyo myaka izarangirira ni nuko gukorera none Joseph Rich nawe iyi myaka 391 n'iminsi 15 amaze kubona aho itangiriye nawe yisagira ate ahita abona iriya tariki ya 11 z'ukwezi kwa 8 mu 1840 ahita avuga ati ubuhanuwe empire cyangwa se ubwami bw'Otomani buzahita buhanguka nguko icyoko ibyo byigwa cyari kimeze murabona ko murongo wonyine gusa ubyashuwe igice cya 15 wari ufitemo ikintu gikomeye cyane cyo kwisobanukirwa murebere noneho mwanya nimbaza kuri za zoom murize kwibona neza noneho turabona ko ngo iyo twikize kuri uwo murongo kureba uko yari kubisobanura kubyiga nuko atubona ko muri myaka 606 ariho noneho Isilamu yagize imbaraga yagaragaye yazanye imbaraga zayo noneho mu itariki ya 27 z'ukwa karindwi mu 1299 niho tugiye kureba bya myaka 150 twari twasomye iyo kuri impanda ya mbere cyangwa se premier mare cyangwa se ishyano rya mbere kuri igice cya 9 niho noneho twako iya empire y'Abatoma ariho noneho yatatse empire ya Byzantine yana amateka ntabwo twatuyemo cyane nuko noneho kiragiye empire ya kuri tariki 27
z'ukwa karindwi igihumbi magana mirongo icyenda n'icyenda aribwo iya mpira otoma yari itangiye. Noneho ishyano ryaho rya mbere biba byahuye n'iriya myaka ihanye n'imyaka 150. Iyo myaka 150 nayo yagomba yarangiye nyine myaka yarangiye ku itariki 27 mu 1800 y'ukwa karindwi mu 1449 ariko no Islam noneho yari izamukanye imbaraga. Noneho ahereye aho ngaho rero Jose yari ikintu none ubwo tugiye kurona rya cyano rya kabiri ryandi tubonye mu byahishuwe igice cya 9 umurongo wa 15 niho noneho tubona dushyiraho ya myaka 391 n'iminsi 15 noneho yabibara agahita abona neza iriya tariki ya 11 z'ukwa munani mu 1940 niho noneho iryo shyano rya kabiri ryari ribaye. Ariko none byanditswe bikatubwira ngo nubwo harabaye irya kabiri ariko hari irya gatatu nanone rizaba. Iri rya gatatu ntabwo twirirwa turivugaho agakanya tuzagira igihe cyo kuzarigarukaho kuko iri ngibi byavuye kwihisha abantu cyane nanone kuko murabona ko ubuhanuzi bwa Josiya Rici muri ubutumwa bw'abamarayika batatu biratwereka ko nanone hari no kuvuga ngo ni ikibi kiba cyatangiye kiba ugomba gukurikirana ukareba aho kigana ikibi ukareba uko kizuzwa cyangwa se no kuvuga ngo n'umuraho tugende ku by'abahigi n'umuraho umuntu ariho ni ukuvuga ngo ugomba gukurikirana ukareba aho bigenda bigana. None aha ngaha bari kutubwira ngo iri shyano rya gatatu ryo rizagira ryari ngo tubaziye mu marera. Reka yenda tuzabirebaho neza ni uko iri shyano rya gatatu rihura n'ibyabaye le 11 septembre muri 2001 ubwo yamaze muri Amerika yahangukaga. Ibi nabyo tuzabona ko kuko niba mwari muri kureba neza ko biri gukurikirana hanga turi kuvuga iki turi kuvuga byerekeye na Islam bira byabaye muri Amerika kuri iriya tariki y'ukwa 11 z'ukwa 9 muri 2001. Kiriya ni ikimenyetso none Imana yari itanze ndetse ubwo buhanuzi ubwo twari twaranabubwiye uburyo bwuzuye neza nuko tutari tuzi itariki bizabaho ariko byo twari twarabwiye ngo ari amazu ubwo amazu azahirima ibyo ngibyo tubibona mu gitabo kibihamya mu gitabo cyaho cya 9 cyangwa se mu muzingo wa 9 noneho tukayibona kuri page ya 11. Icyo kintu cyabaye nizo mpamvu mbese sinibaza niba ngo kuri iyi si hari umuntu washobora kuyavuga ati iriya tariki ntacyo yitubwiye. Hari byinshi biradushaka kuzabona ndetse tuzarushaho kugera tubyimbikamo kugira ngo turusheho gusobanukirwa n'ibihe bya nyuma turimo. Tuzahita tubona nitubigeraho tuzabona ibyabaye muri uriya mwaka. Kuva kuri uriya mwaka isi yarahindutse yabaye ukundi itarigizeho mbere kandi ubu ngubu nicyo twinjiye mu bindi mibereho itarigizeho mbere hose. Iyo mibereho niyo none iri kugenda twereka aho turi kugenda tugana. Tuzagenda turushaho kubibasobanurira nyaboneka rwose noneho tugeze aha ngaha ndabihinginze ndibwira ko rero mu minsi imbere ngiye kuzajya mbaha amatariki kugira ngo noneho bateguze mbere kugira ngo muze dufate umwanya ndetse dufate n'umwanya wo kubiganiraho ku buhagije kuko ibintu tugiye kugira kurushaho kubona noneho bwo muzarushaho kugenda mubona muzahita mubona ijambo ry'Imana ko mutari mwarigize muryumva mutarigize munaribona. Ishyano rya gatatu abenshi ryarabihishe ndetse mu madini hirya hino byose abantu numva nk'abantu batize basobanukirwa n'ubuhanuzi bwa Daniel na gatoya. Abantu bose batigeze bashaka no kumva n'ubutumwa bwa Mirere ubutumwa buburo wa nyuma duhabwa kuva mu 1798 kw'icyo gihe cya nyuma turakitangiye none tukaba hari ubutumwa Imana yateguye ndetse ikaba hari umucyo Imana iri guha ubwoko bwayo. Abantu batigeze batekereza kuri icyo kintu. Abantu batajya basobanukirwa n'ubutumwa bw'amarayika batatu ibyira byaje 14 byabagora kugira ngo bumve n'ibingibi turi kwigaturaho turi kugana. Ariko ntabwo igihe cyari cyarenga ku muntu wese ufite ubushake kandi ushaka gusobanukirwa
ngira ngo igihe kiracyahari, turacyafite igihe, ni igihe cyo kugira ngo umuntu wongere avuga ati ahubwo arusheho kugira icyo avuga ati bya bintu koko mbese koko mwasobanura, mwarushaho kunsobanurira. Ya ni amahirwe tukifite ubu ngubu, ayo mahirwe ntabwo twagombye kuyitesha. Bene data mufate umwanya murushaho gusobanukirwa. Ni uko mu madini ndetse n'abadivantisite bari barahawe umucyo, bahawe umucyo wose. Mwibuke amagambo abwirwa abadivantisite aravuga ngo murakazuyazi, amagambo umugayo bahabwa ngo nuko bahawe umucyo mwinshi, ariko umucyo mwinshi ntibawugenderamo. Ko bataragendera muri uwo mucyo mwinshi, ni nako nanone uwo mucyo Imana yari yabahaye aho kugira ngo babere uburyo kubamurikira, ahubwo bimwe byabera umwijima, ku buryo nanone n'ubu ngubu abenshi badishidikanya, ndetse ntabwo bashatse no kugira ngo basobanukirwe bumve neza yuko iri shyano rya gatatu ryabaye. Abadasobanurira aho hantu rero uvuga ko ibyo bigoranye kugira ngo noneho basobanukirwa. N'ahandi nagiye mbabwira ko tugenda dusatira ibyahishwe 18, ibi byigwa n'intangiriro tukirimo, kugira ngo tuzagera ku byahishwe 18 muzarushaho kumva neza, mwumve neza ikibazo aho kiri gikomeye, ndetse nitwongera tukabihuza n'uriya mucyo nanone dufite w'uburyo ubugorozi butangwa, uburyo Imana itanga umucyo mushya. Ziriya ntambwe nababwiye uko zimeze, marayika intambwe ya mbere, yo marayika wa mbere, intambwe ya marayika wa kabiri, none intambwe ya marayika wa gatatu tugomba gukoraho umurimo wa nyuma guhera mu 1944. Ndetse aha twazasobanukirwa n'impamvu, tukabona neza ikibazo aho kiri, ndetse n'utundi n'ahandi batubwira ngo iyo tumaze gusobanukirwa n'ibyo ngibyo, ni ukuvuga ngo tuba duhamagara kugira ngo ufate umwanya wo gusobanukirwa, kwihana, kugira ngo tugere mu nzira y'uko bikwiriye. Bene data rero ntabwo mbatinda kuri byinshi cyane, gusa ubwo ndagira ngo iki kimenyetso tugishyire mu ntekerezo ko tuzanengera tukigarukaho. Aha ikintu ni ikintu gikomeye cyane cyo kugira ngo kizadufasha no kumva noneho la dernière génération, cyangwa se abantu bagomba gukora umurimo wa nyuma, ba bandi bazemera gutwara umucyo, wa mucyo wirengagijwe. Abo ngo bazemera no kongera gufata amabendera, bazongera gufata ibendera bakarishyira imbere, bakavuga bati twese ati duhagarariye ukuri, twebwe no tujye umucyo wari twongeye gufata urumuri, twongeye kurukongeza, twongeye kumurikira isi. Abo ngabo nyine nibo igihe cyabo kiri gutegurwa muri ibi. Reka turushaho kugenda turangiza. Nuko tubona ko ngo uyu munyabwenge Mirere ubwo bwenge yabukuraga ku isano yagiranaga n'Imana. William Mirere yari umunyabwenge ukomeye, akagira ikinyabupfura, akesha gutekereza cyane no kwiga. Yagiraga umwanya munini wo gutekereza cyane kandi wo kwiga. Hejuru y'iyo mico yari anafite ubwenge mvajuru, yakeshaga kugirana umubano uhamye na soko y'ubwenge. Yari umuntu w'inyangamugayo mu rwego rwo hejuru, utaraburaga kubahwa no guhabwa agaciro ahantu hose. Ubupfura n'imico mbonera bishyigikiwe, kubera ko yari afite umutima mwiza ufatanyije no kwicisha bugufi bya gikristo ndetse no kwitegeka. Byatumaga atega amatwi abantu bose bakamwisanzuraho, agahora yiteguye kumva ibitekerezo by'abandi no gusesengura ibyo bavuga. Yasuzumwaga inyigisho zose n'amahame akoresheje ijambo ry'Imana, adahubutse cyangwa ngo atwarwe n'amarangamutima, kandi imitekerereze ye itunganye no kumenya ibyanditswe neza byamufashaga kurwanya amakosa no gushyira ibinyoma ahagaragara. Nguyu wa mugabo utaremeraga Imana, utaremeraga ukuri kw'ijambo ry'Imana. Nguyu wa mugabo
anyuze mu ntambwe zinabwiye tubona mu rwego rwa Petero igitabo cya kabiri cya Petero ku gice cyawo cya mbere umurongo wa 5 tubona izo ntambwe uburyo umuntu akora. Twabonye ko ngo uburyo yavuye mu bujiji kubera kwikunda ijambo ry'Imana. Tubonye uwo mucyo yakiriye, twabonye ukuntu Imana yamukomeje, ariko turabona ko ngo iyo sano yagiranaga n'Imana byaturushaga no kumufasha ko ari naho ko aba umugabo wuzuye werejwe umurimo dongo yaragize yaratunganye. Imana tubonye uburyo yamukomeje mu bimenyetso yamuhaye byo kumukomeza, ndetse noneho n'isi yose noneho Imana nayo itanze ikimenyetso mvajuru cyo kubwira amahanga yose y'isi yuko ubwo butumwa bw'umugaragu wayo Mirere ari ubutumwa bwo mvajuru, atari ibintu ari kwihimbira. Bene data, bibwira ko tutagombye kuba dushidikanya yuko ubutumwa koko ari bw'Imana, kandi ubwo butumwa mvajuru ni bwa bundi nanone nabwiye ko umucyo Imana yari imuhaye nibura butumwa bwo muri Daniyeli igice cya 8 umurongo wa 14. Noneho bwa butumwa nanone bukaba bufite icyo butwereka muri iki gihe cyacu. Twabonye ko mu mwaka wa 1844 aribwo noneho cya gihe cya nyuma cy'umurimo Kristo agomba kudukorera igerekeye n'urubanza, ko uwo murimo ari watangiye, kandi nyuma y'urubanza hazaho iragira ry'imbabazi. Niba iryo rangira ry'imbabazi riri hafi, icyo gihe kubera muri ubu noneho twebweho turi ahangaha mu mwaka w'2021 turi kurushaho no kukabakaba kuri iryo rangira ry'imbabazi biri hafi ahangaha. Nizo mpamvu bene data, niba twarasobanukiwe neza n'ibyo nababwiye bwa mbere tugitangira iby'inzira y'agakiza, uburyo dushobora kwakira agakiza, n'ibyo kintu kigomba mwaragiye mwaracyumvise neza, twagombye kumenya ko aho tugeze yuko none ngo iyi cyacu cyanyuma kiri kurangira. Buri wese aho ari, niba ibintu twaramaze kubisobanukira, twaramaze kubigira ibyacu, twagombye kubona natwe tumeze nka Mirere, ku buryo nawe twagombye kubwira inshuti zacu, abo duhuye bose, tukababwira ko nta gihe tugifite. Ibi ngibi nanone ndagira ngo umuntu ajye kubitsindagira yuko iyo bimeze bityo ntabyo kuvuga ngo urarubana ngo ndabwira runaka ngo mbese runaka aranyumva, ntiyashaka kumva cyangwa arorera ku ijambo ry'Imana tubwira ngo muri Ezekiyeli igice cya 3 umurongo wa 17 ngo ubwire umunyabyaha umuburire yihane kugira ngo amaraso ye atazakujya ku mutwe. Niyanga kwihana azapfa ari wowe wizize, ariko amaraso ye ntabwo azakujya ku mutwe. Dufite iyo nshingano ikomeye cyane yo kumva ko iyo kintu gihari gikomeye kiri imbere yacu. Yenda se hari abagishidikanya cyangwa bakijijinganya, ariko none nimugire ishyaka ryo kuvuga muti ariko reka none natwe turebe. Twabonye ko Mirere nyuma amaze kubona, amaze kugera ku mwanzuro, amaze kuvuga ati ko ibintu nibyo, mu mwaka w'1818 yongeye gufata imyaka 5 yari kurushaho kubisuzuma. Mbese twebwe ntabwo rwanda ngo n'ubwena ngo bwenda ngo natwe ngo bazatubara imyaka nk'iyo Mirere. Hoya ntabwo ari uko bigomba kugenda gutyo. Mirere yarahawe inshingano ikomeye yo akora umurimo. Abandi n'ubundi kuva nka kuri nababwiraga, hari abantu none bamaze imyaka myinshi cyane bategurirwa kugira ngo ubutumwa nk'ubu bwashobora kugera ku bantu. Abo ngabo igihe cyabo baragikoze, ndetse tuzabirebaho neza nkuko nabwiye nitujya kureba rya shyano rya 3. Nibyo nabwiye mu byerekeye umwaka byerekeye bya 11 Septembre. Ibi byabaye kuri itariki ya 11 zo kwakira muri 2001 kugusanya gukora amazu yo muri Amerika. Biriye cyari baye ikimenyetso, kandi hari bamwe bari barabyizaho mbere gatoya batari barasobanukiwe neza uko bizagenda, ariko none ubwo ari amazu ahangutse, bamwe none bahise babisobanukirwa cyane. Kuva icyo gihe hari abantu bari kujya byigisha, abandi n'ubu natwe tumaze kujya tubisobanukirwa ubu ngubu.
ni ukuvuga ngo abahawe kiriya gihe nka kiriya cya mirere ibyo cyabo baragikoze, ahubwo twebwe rero turi kuvuga ngo nitwiyarure kuko igihe cyaturangiranye, tumenye ko igihe kirangira ry'imbabazi riri hafi, tuzabirushaho kubibona ibindi bimenyetso, tuzarushaho kugera tureba aho tugeze muri iki gihe. Nuko rero bene data, ntabwo batindeye cyane, ubwo tumaze kubona uko marayika wa mbere ubutumwa mvajuru nabwo bwatanzwe, Imana ikimenyetso mvajuru kiraje gihamirije isi yose yuko umuburo mirare gutanga ari ukuri. Ni ukuvuga ngo uwo uzawurengagiza ntabwo azavuga ngo ntabwo ibintu byabaye, kuko nta muntu utarasobanukira ibyo ngo kubera mpira yaba utuma bose ku isi bari babibonye. Ubwo nyuma tuzareba ko byagiye bigenda nyuma yaho. Natwe rero ubwo umuburo waratanzwe uri gutangwa, kandi ubu isi yose nayo kugenda ikanguka kugira ngo dusobanukirwe nuko igituri mu gihe cya nyuma. Mureke rero turangiriza ahangaha, ntabwo twakomeza kujya ahandi, ahubwo twebwe icyo tugomba gukora ni iki muri iki gihe, muri ubwo buryo bwo kuburira inshuti y'abavandimwe, n'abo tuzi n'abo tutanazi, ndetse n'ibyo nababwiraga nti ntabwo twagombye gutinya abo twitaho tuvuga ngo ni abakomeye, cyangwa se ngo ntawe ukomeye imbere y'Imana, ahubwo bose ariko twese tugomba kugira amahirwe angana yo gukiranuka, yo kugira ngo duhunge umujinya wenda gutera. Nizo mpamvu mbabwira nti tugomba kwitandukanya n'ikibi n'igisa n'ikibi icyo cyose, ndetse ikibi tukacyanga burundu, tukagitera umugongo, n'abakora ibibi byose nabo tukabacyaha tutitaye ku myanya bariho, tukababwira ukuri. Bamwe bati ntabwo twagombye kujya tuvuga abanyepolitike, kuko abanyepolitike bamwe yenda kubwo kubatinya se ibyo bakora ubugome bwabo n'ibiki byose, ariko ibyo ngira ngo ku mbabazi na z'Imana bafitiye, kuko kandi ngo bishaka kugira ngo impamvu urabona Imana iba yagize abo iha uwo mucyo ni ukugira ngo bababurire nabo, kandi kubaburira ni amahirwe tuba turi kubaha yo kugira ngo bareke ibibi, noneho nabo igihe cy'imbabazi gihari nabo bashobore kwihana, kuko nikirangira bizaba byabarangiranye. Nizo mpamvu tudagomba kujya dutinya gucyaha ikibi n'igisa n'ikibi icyo cyose. Nizo mpamvu uwo twabona wese ashaka gushyigikira ikibi uburyo ubwo ari bwo bwose, kuko nababwiye ko tutagombye kujya dushyigikira dushyeshyenga, dutiza umurindi inkozi z'ibibi, dukoresheje guceceka, cyangwa se n'ubundi buryo bwose bwaba ari uburyo bwo kubashyigikira mu tubaha imfashanyo, uburyo bwose bushoboka. Ni ukuvuga ngo nta kintu na kimwe tuba tugomba kuba twakora cyatuma bumva ko tubashyigikiye cyangwa tubateje umurindi, ahubwo nabo kwamaganwa kugira ngo nabo bagire isoni, bavuga ati ko bya bintu dukoresha ko atari byo, noneho bitume bagira bate nabo bihana igihe cy'imbabazi kikiriho. Ubwo nibwo butumwa bwa marayika wa mbere, nibwo butumwa bwa marayika wa mbere bwo tukiriho. Ubwo tugiye gutaha tuzakurikirana no kureba amahame shingiro y'ubutumwa mirere yari kugenda batanga, ayo mahame shingiro, kandi noneho tugiye kugenda dukomezanya ko buriya butumwa bwa marayika batatu nibwo bwatangiye wagiye butangire, twabonye igihe cya nyuma, kandi nibwo buzarangiza n'ubundi buri kugenda budushyira duhiretse. Ubutumwa bwa marayika wa mbere bukoze umurimo wabwo, ubutumwa bwa marayika wa kabiri nabwo bukoze umurimo wabwo, ariko icyo tubona ko tuzi ko ngo ubutumwa bukoze umurimo wabwo, ariko buzakomeza kurinda isi irangira. Noneho ku gihe runaka, igihe umurimo bigaragara ko bumaze kubwumvikanye, nanone ubutumwa bwa marayika wa kabiri none bukaza bugakora umurimo wabwo. Abo berejwe, abo batwaramucyo bamara kuboneka, umucyo umaze kugaragara, abo ngabo nabo bakaba bagira bate, noneho batanga wa muburo wa nyuma w'ubutumwa bwa marayika wa gatatu. Ni ukuvuga Imana iteguye itorero ryayo, iteguye ubwoko bugomba uteguye abagomba kuba batwaramucyo, bagomba kuburira isi ku byerekeye n'ubutumwa bwa marayika wa gatatu. Nibyo ngibyo nabo turi kugenda tugana. Nuko rero
tugomba gucyaha abantu kugira ngo bihane batangire urugero rwa marayika wa mbere rwo kwihana no kugira ibyiringiro yuko Kristo akiri ku ntebe y'imbabazi, yuko Kristo nawe ashobora kubeza kugira ngo noneho kugiye cya marayika wa gatatu kugiye kuri muburu utangwa ku butumwa bw'amarayika wa gatatu ntibaze bari muri ako kaga, ahubwo baze bahunze bashobora no guhunga bamaze kwakirwa. Imana ivuga ati ntacyo, dore ubuhungiro nguko. Rero bene data, dushikame kandi tugire ishyaka ryo gukorera umwami wacu Kristo. Ntabwo yaneshejwe kandi ntabwo azaneshwa, kuko ibyo ugutsinda intsinzi yo irizewe n'igihe cyose yadushikamye muri Kristo. Ntabwo ari twagombye kugira, ahubwo tuvuge, dutangaze ukuri, tubanyakuri, ukuri twezwe n'uko kuri, kugira ngo tubere abana none umugisha. Ndabasabira kandi bene data bo muri mu mpande zitandukanye z'isi, ndabara mwese mukurikiye abari kuri Facebook, ubwo n'abandi namwe muzakurikira ubutaha mu Imana izamuye kuba hafi kandi mumye kubigisha kugira ngo murusheho gusobanukirwa n'ibyayo. Ibyo rwose Imana igumye kuba hafi kandi ibakomeze. Ndabasabira mu izina ry'umwami wacu Yesu, amen. Mureke rero dushima Imana ku bw'aka kanya duhaye n'ibi byigwa byiza duhaye. Uhimbazwe mwami Imana yacu, turagushima ku bw'aka kanya kuri ibi byigwa byiza utugezaho, n'uburyo mwami udufasha gusobanukirwa n'ijambo ryawe, uburyo data udutera ishyaka n'umuhati wo kugenda mu mucyo utumurikisha. Data ndakwinginga ngo udusheho kuduha ubushobozi, imbaraga, dushikame mu byera wadushinze, maze kuko turabatwara mucyo, dufate urumuri, ibendera ryawe mwami turishyire hejuru, kugira ngo abatari mu mwijima bose babone uruhande bagomba guhagararamo, ndetse bari mu mwijima nabo bamurikirwe n'uwo mucyo, maze nabo bakanguke bajye ku ruhande rukwiriye. Data, ndasabira aba bene data abakurikiye iki byigwa, abazabikurikira se mu bihe biri imbere nabo, data bose ndabagushyira mu biganza, mu ijambo ryawe rigira umumaro muri bo, kandi batere kugira ishyaka ryo kuwukunda no kuwukorera. Data ndagusaba kugira ngo urusheho none kunyongera imbaraga no kunyeza, kugira ngo ijambo rya mwami rigire umumaro muri bihugu byose, mu byo dukora, ibyo dutekereza. Mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo tugusaba tukwinginga, amen. Nuko rero mugire isabato nziza, aho mutari mu mpande z'isi, mugire nanone iryo shyaka ryo gutanga umuburo uheruka, mubwire abantu bose muti igihe cy'imbabazi kire twahawe kiri kurangira. Ndibwira ko buriya butumwa bwa marayika nako kiriya kigo uburyo twabigize by'inzira y'agakiza, ndizera ko neza ko cyasobanutse, cyumvikanye, kuko kitaba kitarumvikanye n'ibindi ntabwo twashobora kubyumva. Niba cyarumvikanye ni ukuvuga ngo twamaze gusobanukirwa neza yuko uriya Mirere none yari ari kwerekana kiriya gihe cya nyuma, cyagiye cyatangiye, ku kigihe cyatangiriye. Mwuka amagambo avuga ngo mwubahe Imana muhimbaze igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Tumukuva kuri icyo gihe cy'urubanza cyari gitangiye, kandi nyuma y'urubanza n'irangira ry'imbabazi. Numva ko ubwo byari ibintu byoroshye kugira ngo tube twabwira abantu, cyangwa se nanone tubikore nka kuriya kwa Filipo none abwira Nataneli ati muze twige. Imana ibane hano namwe kandi bakomeze. Ndabibasabira mu izina ry'umwami wacu Yesu, amen. Isabato nziza kuri mwese. Twebwe naho ubutaha tuzakomeza ubutaha. Imana izagumya kutuyobora mu bushake bwayo, amen.